Yesu ni Kristo umwana w'Imana ihoraho. Ni Pasiteri Sudesias yampaye inshuti basuhuza kandi mbifuriza amahoro, umugisha n'uburinzi biva ku Mana. Uyu munsi ni kuwa gatanu tariki ya 25 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'2025. Imana ibane nawe kandi ikugenda imbere. Ijambo ry'uyu munsi: niwiringira Uwiteka Imana ntuzakorwa n'isoni. Niwiringira Uwiteka Imana ntuzakorwa n'isoni. Turasoma muri Zaburi y'127, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 5. Zaburi 127. Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu, umurinzi abera amaso ubusa. Bibaruhiriza ubusa kuzinduka kare, mugatinda cyane kuruhuka, mukarya umutsima w'umuruho, niko aha uwo akunda ibitotsi. Dore abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda nizo ngororano atanga. Nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri, niko abana bo mu busore bamera. Umurongo wa 5. Hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, abameze batyo ntibazakorwa n'isoni, uko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo. Niwiringira Uwiteka Imana ntuzakorwa n'isoni. Uyu munsi nabwo turagomba kwizera Imana. Kwizera Imana iturwanirira, kandi ni Imana ihora inesha, ntineshwa, ntiruha, ntinanirwa, nticogora. Ihora iri maso, ibereye maso abayizera. Kwizera Imana no kuyiringira niyo soko y'imigisha, niyo soko y'ibyo dukeneye, ndetse niyo soko yo gutunganirwa. Uyu munsi twizera Imana, uyu munsi twiringira Imana. Ni ukuri mureke twiringira Imana, kuko ni Imana ishobora byose, ni Imana izi byose. Erega nta kinanira, nta kinanira. Ibera hose icyarimwe, bivuze ngo aho wayitakira ihita ikumva kandi ikagutabara. Ihita ikumva kandi ikagutabara. Yatabaye Yeremiya ari mu nzu y'imbohe, yatabaye Pawulo na Sila bari mu nzu y'imbohe. Mu gicuku cya nijoro bahimbaza Imana basenga. Imana yarabatabaye. Imana yatabaye Petero mu nzu y'imbohe, mu Byakozwe n'Intumwa 12. Imana yaramutabaye, yohereza marayika. Haleluya! Ni Imana idahinduka, bivuze ngo uko yari iri n'uyu munsi iragutabara, n'uyu munsi iracyakora. Umwami Yesu Kristo ati ndakora na Data arakora. Ni ukuri mureke twiringira Imana. Ni Imana izi byose, ni Imana izi byose, ni Imana isobanukirwa byose. Yewe imenya n'ibyo twibwira, n'ibyo dutekereza. Farawo yiringiye ingabo ze, Farawo yiringiye amafarashi y'intambara, maze yibwira ko ibyo bihagije kugira ngo akinagize ubwoko bw'Imana bw'Abisirayeli. Yabonaga ko afite imbaraga cyane, yabonaga ari igihangange, yabonaga mu gihe cye afite intwaro zisumba iz'amahanga yose. Farawo n'ingabo ze baje kwisanga barengewe n'amazi y'inyanja itukura, mu gihe ubwoko bw'Imana b'Isirayeli batambutse ahumutse. Kuki? Kuko bari bafite Imana. Urahirwa niba ufite Imana. Abizera Imana baratambutse. Kuki? Kuko bari bakurikiye Uwiteka Imana, bari bayobowe n'Imana, bari bari mu mugambi w'Imana, bari bari mu cyerekezo Imana ibashakamo. Icyamuye umunsi ngo wowe nanjye twinjire mu cyerekezo Imana idushakamo, tuyoborwe n'Imana, tujye aho Imana idushakira, kandi dukore icyo idushakaho mu gihe ishaka. Uwishikamiza ku Uwiteka Imana izamurinda, kandi ntacyo azatwarwa n'igiteye ubwoba cya nijoro. Ikibazo ni uko abantu dukunda kwigeragereza no kwirwanirira.
ariko kuva uyu munsi reka duhindure ibitekerezo maze twiyegamize ku mana, tureke imana iturwanire kuko ni imana ishobora byose, ni imana inesha, ni imana iri hejuru ya byose. Ntawo mu bayizeye wigeze akorwa n'isoni. Niwiringira Uwiteka Imana ntuzakorwa n'isoni. Ingingo ya mbere, buriya kwirwanirira ni igihombo cya burundu. Kwirwanirira ni igihombo. Nta n'umwe ushaka kugira icyo akora agamije guhomba, oya. Buri wese ashaka kunguka, buri wese ashaka gutera imbere, buri wese ashaka kuzamuka no kwigira imbere. Ariko kwirwanirira bizana igihombo. Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, buriya abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu, abarinzi babera amaso ubusa. Bivuze ngo abarinzi nabo bagomba kurinda, bagahagarara mu birindiro bakarindira ku nkike, ariko bizera Imana. Niyo mpamvu Nehemiya ubwo yaragiye gusana inkike, yabaga afashe itafari mu ruhande rumwe, afashe n'intwaro mu rundi ruhande. Kuki? Kuko tugomba kurwana urugamba rwo mu mwuka. Ibyo tugomba kubikora, ariko tukanasenga. Imbaraga n'ubwenge n'ubumenyi n'ubushobozi bitarimo Imana biba byabaye ubusa. Nta musaruro bitanga, ntabwo biramba. Umurongo wa 3 ngo dore abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda nizo ngororano atanga. Erega Imana igitanga ingororano, Imana igitanga ingororano, Imana igitanga umugisha. Ngo nuko Imana ihamagara Aburahamu imusezeranya yuko, oh haleluya, urubyaro rwe ruzaba umugisha, abazamwifuriza umugisha bazawuhabwa, kandi uzagerageza kumuvuma ngo nuko Imana ikamuvuma. Twe kwirwanirira, ahubwo tureke Imana iturwanirire. Ingingo ya 2, buriya abana bakuriye mu kwizera ni umugisha, ni umugisha. Umurongo wa 4 ngo nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri, niko abana bo mu busore bamera. Hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, abameze batyo ntibazakorwa n'isoni, uko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo. Abameze batyo ntibazakorwa n'isoni. Abana ni umurage, ni ingororano Uwiteka atanga. Mbese ni urufunguzo rw'ahazaza. Abana barerewe mu kwizera ni umugisha ukomeye, ndetse ni umutekano. Haleluya, ni ahazaza h'umuryango. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira mu migani ngo menyereza umwana inzira azanyuramo, azarinda asaza atarayivamo. Mumenyereza akiri mutoya. Ijambo ry'Imana ritugaragariza ababikoze neza. Mama wa Mose ariwe Yokebedi yabikoze neza. Hana ariwe mama wa Samweli yabikoze neza. Yunisi ariwe mama wa Timoteyo yabigenje neza, yabigenje neza. Ijambo ry'Imana ritugaragariza umwami Yesu akiri mutoya, n'ubundi ababyeyi be bamujyanye mu rusengero. Duhamagarirwa rero kurera abana mu kwizera, kurera abana bari imbere y'Imana, kubamenyereza inzira bazanyuramo bakiri batoya, kuko abana ni ahazaza. Ni ahazaza h'igihugu, ni ahazaza h'umuryango, abana ni ahazaza h'itorero. Niwiringira Uwiteka Imana ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo uzakorwa n'isoni. Ingingo ya 3, none rero wizere Imana kandi uyishingikirizeho yonyine. Haleluya, yonyine. Ni iby'igiciro kwishingikiriza ku Uwiteka Imana. Imana niyo mugenga wa byose. Imana yibwire byose bikugoye. Imana irashaka kurinda inyubako yawe, Imana irashaka kurinda urugo rwawe, Imana irashaka kurinda umushinga wawe.
ikibazo, ese uremera ko Imana ikubera uburuhukiro? Uremera ko Imana ikubera amahoro? Ese uremera ko Imana ikubera intsinzi? Uremera ko Imana ikubera ugutunganirwa ukeneye? Niwiringira Uwiteka Imana, ntabwo uzakorwa n'isoni. Imana iguhe umugisha, Imana ikwishimire, Imana ikuyobore. Imana ireba ku mutima, ireba umutima wawe, maze ibone ko uyishaka, ibone ko hari icyo uyitegerejeho, kandi gusohoreza amasezerano. Dusenge Imana. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu, ushimwe uhimbazwe uhabwe icyubahiro, kuko uri Imana iturwanirira. Ushimwe kuri Imana iduha umugisha, ushimwe kuri Imana iduha ingororano. Ushimwe yuko ushaka kurinda no kuyobora intambwe zacu, kugira ngo dutahukane intsinzi, kugira ngo izina ryawe rimenyekane, ndetse udukoresheje. Habwa icyubahiro Mwami wacu, uhereye none ukageza n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'Umukiza wacu. Amen.